Cyumweru. Oya, wambangamiye bishoboka. Rero gusenga sinzongera. Wenda wambara imyenda uzi. Ugenda gusenga. wenyine. Niba ari abo bakobwa bambara ubusa barebe mu ikanisa baba barimo. Njyewe Nta kibazo. Warashatse mu myaka. Mbese ubundi nza kubuza gukenyera nyine? Nese sinkenyeye ukaba uri kumwe mbihindure? Nyine rero ntabwo mbishaka uyu munsi. Basi No reka mu nkore maso ushyiraho igitambaro. ka make-up Ntabwo umere njya neza. nisiga make-up. Urayisiga menya. Se ukeneye nambara ubusa? Noneho wabigezeho, ukeneye nambara imyenda itatu yose ngukuramo. Bigutwaye iki muto? Nese wowe Njyewe umbwiye bigutwaye wi iki? Wowe ntabwo ari bigutwaye sawa. iki? Ndacyafite abasore bagenda bandeba se barantereta. Njye se nkeneye bakurebe? None ukeneye ko nambara Ni ubusa njyewe ngo bigende ukureba. bite? Ubusa ni buri Ntabwo hehe? nkuramo. Ubusa mvuze buri Genda hehe? unsige. Hello, vipi vipi, yambu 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 cyane bantu banje. Nari ntwite isimisi. Ndizera ko mumeze neza cyane. Nababwiye ati ngiye kuzajya mbabwira ibibera imuhira. Ibibera imuhira ni byinshi kandi ni byiza, so sometimes mugomba kubibona. Guys, ni ku cyumweru, ubu tugiye church, njyewe n'uwa madamu nk'uko bisanzwe. Ubu benshi ndabizi muravuga ni ubwa mbere. Hanyuma rero twifuje kubibereka uburyo uyu munsi ninjye ubwiriza, ni ukuvuga ngo abantu mube maso. Ejo bundi Lewis yarabwirije abantu baratangara barumirwa ngo Lewis ngo kubwiriza ngo ni impano yawe, yanjye ntimurayumva. Kuki mujya mutangara kenshi? So tugiye hehe? Church. Ariko hagati aho team Manza, mube maso, mube maso, tugiye gusenga, ariko mugire mute? Muryamire ijanja. Chérie, mama Gaela. Hindukiza kamera barebe hariya musirikare. Guys, mwe mwihanganye ahindura imyenda kabisa tafadhali. Njye namubwiye ngo abe yambaye neza bitewe n'uko ari njye uyobora, niko nababwira. So sha hapa na haribu anachoma picha sha. Nubwo ndi wihore, ntabwo ndi pasiteri, nta nubwo ndi bishop. Agenda yindure kabisa we. Nese tuba tugiye kwambara igitenge. Twagira ngo neza uri mama cyangwa uri mushenge. Urabona ka bibi yangu hivo, acha ujinga bana. Genda ujye gukuramo imyenda kabisa. Ntabyo nkora. Guys, genda ukuremo iyo myenda. Ariko urimo urakina, si ni jokes ama? Jokes gani mtu wangu? Hariho imbeho, nambaye Genda igitenge. nsigare nkora Ndifubika. vlog. Genda, genda nsigare nkora vlog. Baravuze ngo uyu munsi abagore bose bambara ibitambaro. Muri rusengero. Convenant. Ntese uzi gute ko tugiye convenant? Ntabyoga wambwiye. Genda, nakubwiye wambare neza ariko. Ndetse kwambara neza bitandukanye gutya nambaye nabi. Genda mani mubaze. Guys rero, Tugende. Man, reba ukuntu wambaye, ariko wakumvise ibyo nshaka. Ibi bitambaro ariko ntabwo tugiye kuri Urebe convenant. igitambaro gusa. Kuramo n'ibi ngibi, wambare nk'umudemu mutoya man. Bro, vugisha ukuri, urabona atasa na kashosho? Acha za ovyo. Kwani mimi ni mama yako na niita shosho? Si hivyo, wewe unakaa hivyo. Reba ngaho, numara ushireho ntunshinge ureshe nkaha ngaha. Mimi ni kijana wako wa mkono, ni bodyguard wawe. Enda uvae tafadhali. Genda. Ndetse ashatse umugore No mu maso w'umunyamuryango ushireho ntazakenyera. makeup. Nzakenyera nimba uzokenyera, nta kibazo. Warashatse mu myaka. Mbese ubundi nza kubuza gukenyera nyine? Nese sinkenyeye ukaba uri kumwe mbihindure? Nyine rero ntabwo mbishaka uyu munsi. Basi No reka mu nkore maso ushyireho ka make-up Ntabwo umere njya neza. nisiga make-up. Urayisiga, man, urayisiga. Nta Ngaho rero. make-up nisiga. Genda rero, genda nkomeze kugaruka. Urayikorana ariko, kubera ko uri kumbuza kugenda gusenga nambaye gutya. Meza ariya mazi, uze ugende uje guhindura ihuzu, nta bindi bibiri tuvugana. Kandi nimba udakeneye ko tubikora, nashaka katinga. Kubera imyenda? None se nimba nkubwiye tambara ibyo Ese nshaka. burya nzajya nambara igitare mbwira ngo ugikuremo, basi Buri uzareke gihe. mbitange rero. Buri Uzareke gihe. mbitange kubera ko Wambaye. uzareka mbyambara Nabi. Nabi. Genda uhindure. Mana, abantu bazaza bazuka bakorogana ariko icyumweru. Ahubwo wowe sinzi shitani ugira. Buri munsi ko nambaye igitenge urambwira ngo ngikuremo, kubera iki? Nimba uba utambaye neza, man, ize ngushuke. Niyo ntambaye neza ariko, niyo ntambaye neza. Yewe, ntabwo ushobora kujyana nanjye amahoro. Genda, man, nizere ko ari wakatinze. Mara nifubitse, hari Yeah. imbeho. Ni nambara ikanzu ndifubika iki? Se man, ubwo nturi kugorana? Ubu ntabwo uzi ibyo mba nkeneye ko wambara. Sawa. Shit. Guys rero, ebana, tugiye gusenga. Uzajya umwereka ko wakatinze, sibyo? Uzajya umwereka ko wakatinze. Tugiye gusenga, ibintu ni sawa. Nari maze igihe narababwiye, nari ndi KGL, ndimo ndeba uko zikinwa. Rero nabazaniye akantu ko kuvuga ngo ibiberi muhira, ibera mu rugo yani. Nuko so rero turi mu manza, murimo mubibona, twatangiye kuvuga. Rero chérie, gire vuba, man, tugende. Wumvise muto? Mama Gaila, hujamaliza? Chunga masaa bana, chunga masaa. Wumvise? Suri sérieux? Eh. Uri kuza wisekeshwa. Urimo urafata, nari nzi ngo mwakatinze. Man, nambaye neza, tugenda. Oya, nakatinga, genda ujye gukuramo kabisa. Genda ujye gukuramo. Se kugira ukeneye nambara ubusa noneho wabigezeyo, ukeneye nambara iki? Siko, man, uri kubona ibintu wambaye n'ibyo nambaye bijyanye? Uvugishije ukuri. Gute bitajyanye? Ibintu nambaye n'ibyo yambaye birajyanye, musa? Kandi turi kubona nkambaye neza. Akagenda husha. Nta kakanzu k'umukara ugira kagufi kagera aha ngaha haruguru? Aho ifyoto. Munsi kitari ngende mu bagore bose nabonuje. Kubunuza se biri he? Kubunuza biri he? Ubu njye nakubwira ngo ugende wabunuje, si ubonamo igipfu? Yewe, urankerereza bazi. Niwe uri kwikerereza, man, niwe uri kwikerereza kabisa, niwe uri kwikerereza. Wowe uzi ibyo nshaka ko wambara? Uriya mwenda ni ukubunuza he? Basi reka ndebe indi turebe. Akupagera uzi aho ngiye mba nahereye nkubwira ngo. Oya, genda aho, ugenda ujye kwambara, genda. Abana bajya birirwa bamvuga hano mu Chatu, muhanda ngo nambara ubusa. bakuvuga utari kumwe n'umugabo wawe. Ntabwo tuba turi kumwe. Maze wambaye bitagayitse. Bigayitse kuki? Wambarira abandi cyane, njye wambarira? Va aho ngaho udaca insinga z'umuriro, genda wambare, uri gutinda. Nushaka ukaburira, genda mani, uri gutinda. Cyangwa ugende wenyine. Niba wumva kugendana nanjye bikunaniye, genda wenyine, ndagusangayo. Ngo iki? Uzi uje gutura bakaba bose bahindukira ngo se noneho ngo uriya yaje yambaye gute? Bakabivuga se cyane, wowe ubyimajina? Sinya mbabona. Tuza tujana gutura, uzi gute ko atari nijoro baba bari kuvuga? Bose baba bambaye ibintu. Mba nateye pocket. None se mani, rega ntabwo uhuye. Mari, ndi umubyeyi. Uri umusitari, ukina filime, uri umusitari. Ubusitari se Barakuzi. buhuriyeho no kwambara ubusa ku Barakuzi. cyumweru? Pasiteri azambara nka pasiteri, ukora protocole akambara nka protocole, bishop nka bishop, umusani nk'umusani. Genda Njyewe se ndi ucenjinge. umusani? Genda ucenjinge. Mfite abana, mba ngomba kwambara nkikwiza ku cyumweru, nkareka gucumuza abantu. Yewe, ntiwambara ubusa, naje sinkeneye kwambara ubusa. Kandi aribwo ushaka ni Kugera ku mavi ni ubusa? Genda, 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 ihute, ihute, genda kabisa, genda, genda. Guys, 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 ibintu bishikiriya namanza birangiye niho birimbye, nkubitamo n'agafime n'akagofero, nkanifunga ku kirato kinini kinini cyane koko, ndangiza ngende n'umuntu anakaa sijui. Hapana, mi nafaa nitembee na msichana mdogo, mukobwa muto mutoya, hapana kuza wigize ibitengeri, ibingiri, ibitambara. Bro, hakuna kitu kama hiyo, ariko. Se wabaye gute mwana? Kandi nimba utabikeneye kugenda, Ahubwo ubyihorere. ukeneye kujyana nanjye. Nimba ntakeneye? Niba wumva ufite kugenda, genda, njyewe unsige noneho. Ngo iki? Niba udakeneye kujyana nanjye, genda usige. Ahubwo uvuga ko udashaka kujya gusenga n'ubundi, nigendere. Ese ukeneye wanambara imyenda igera ahangaha? Igutwaye iki? Hano icyaha kiri kwambara hano ni iki? Umuntu ukureba akakwitegereza. Reba, byose ufite konjera kino gitondo mukatingi, njye ntabwo ibintu nabivamo. Ntabwo ushaka kujya gusenga, garuka. Ndajya gusenga, njya gusenga. No, Uri reka kuntesha mbanze umutwe. Okay. Ntaho njya. Umva, banza uburetse, ambara iyo ndi kugusaba, ambara iyo ndi kugusaba. Ntayo nambara. Uyu mukobwa we navuga yuko ari mbi. No gusenga ntaho nkigiye, njye ntaho najya gusenga wancumuje bigeze aho. Ese bite byawe? Imyenda itatu yose ngukuramo. Bigutwaye iki muto? Nese wowe Njyewe umbwiye bigutwaye ngo iyi iki? Wowe ntabwo ari bigutwaye sawa. iki? Ndacyafite abasore bagenda bandeba se, barantereta. Njye se nkeneye bakurebe? None ukeneye ko nambara Ni ubusa njyewe ngo bigende ukureba. bite? Ubusa ni buri Ntaho hehe? nkuramo. Ubusa mvuze buri Genda hehe? unsige. Ubusa buri hehe? Genda unsige. Genda ahindura imyenda, reka Oya. ntituvugane nabi ku Bari cyumweru. rugende, niba uza wiyambika gutya kugira ngo nkunde ngo Ntituvugane nabi mbangamire. ku cyumweru. Oya, wambangamiye bishoboka. Nyine gusenga sinzongera. Genda wambare imyenda uzi Ugenda gusenga. wenyine, niba ari abo bakobwa bambara ubusa barebe mu ikanisa baba barimo, njyewe mbere. Ubusa mbuvuze hehe mani? Kandi ariko Wajya ureka ushaka kunsuzugura. wajya ugenda ukabareba. Wajya ureka Ushaka. kunsuzugura. Njye nagusuzugura. Wakoze ibyo nshaka. Ahubwo niwe wansuzuguye. Wakoze ibyo nshaka. Imyenda itatu yose ngo kuramo, kuramo. None se Nambara muto, ubusa nagushatse bw'abana. uza wambara ibigera hariya? Washatse ntari nkiri umukobwa. Aho none nimba ari byo Ndi umugore ufite nakundaga. abana batatu, njye nambara ubusa nk'urugero gahera ruhu we. Hey guys, mumeze mute? Nizere ko mumeze neza mwese aho muherereye. Ikaze kuri Mutomanza nk'ibisanzwe, turabakunda cyane cyane cyane. Abantu bari bakumbuye team Mutomanza mwese mwisange hano. Guys, rero nk'uko iyi video mwakurikiranye yari imeze, ndashaka ko mutera comment. Ese ku cyumweru iyo mugiye gusenga nawe umugabo aza kubangamira ngo sinkeneye ibitenge, ngo sinkeneye ikanzu ndende, ngo nkeneye ko wambara mini? Ese umuntu ntakwiriye kwicagurira guyi, bakavuga ati uyu munsi ndambara iki? Ni umugabo ugomba kugucagurira? Ngaho ni mumpe comment, cyangwa se duhitemo tujye twambara ibyo abagabo bakunda ama. Abagabo bambara ibyo twe dukunda, murabyumva gute? Comment nyinshi, ibitekerezo byinshi, tuzajya tugenda tubahereza videwo nyinshi cyane. Murakoze.